Yazanye na filime. Ubundi uyu muhanzi azana na filime yitwa Papa Cyangwe. Iya niwe muhanzi ugezweho. Twirebera agahinde bakise ngo Rocky w'ibogari. Mama we, mujya muvuga ngo ndakabya. Akagahinde bakise Rocky Handsome. Bimeze bite? Mambo vipi? John Abraham, ni ibyamamare gusa. Iya, reka dutangire na Papa Cyangwa akubwira ko akunda ati ntimunteze imbeba. Okay. Wineza imbeba, wineza imbeba, wineza imbeba, wineza imbeba. Bwa nyuma na nyuma, umwana ukunzwe arafashwe. Sikia. Amacici, umwana uhigwa arakabye, inzozi ze zitakwe n'ipinda ryanjye, rusange habamo ikimero cyiwe. Iya, bimeze bite? Namba uno, ibyamamare nka John Abraham bikarimo cyane. Mpagaze sinka zimwe zabo, izo mbeba zikurya bipe zikwana. Okay. Vangavanga ubwoko bw'amani gucanga, yongeraho utuzi kuko ari njye kibamba awakawaka, umwana wa Gatsata wifunga jampa hasi akabunuza, sukira wine ukubita inshuro ninja, vugutira umutinda gusa ukahipinja, uvangavanga ubwoko bw'amarika, maze wagera hayi nkabona ubaye mushya. Uzumva abahano uko bamfata, mbeba zunga mu byo mvuze, izimvugiramo vema vema vema. Aya basi, frema. I'm a bad boy, urabizi. Bimeze bite? Umuzigo barabizi. Mwitegura twirira isi. N'umufungi no baranzi. Okay. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Ni akabara gacuma iriya sadondera akabya. Kirabiranya murabizi uhora top. Ntahora top se. Kirabiranya murabizi uhora top, ibiro n'amakiro zana ibyana biri hot, emese bakatire batsange mbahe kunsutsu, era duha beat bakatwika hejuru, inkuru ndende zo mva bavuga kuri lewe. Iya, ni kamoja tu. Bamwe batese mu Ako mana cuma, ni akabaraga. Twirebera Rocky Handsome, iriya sadondera akabije. Natuko mu mufungo gaba. Okay. Ibyo ntubitindeho, iri zina ryaramvunnye, ibaze iyi mbeba ikuntwaye kandi nzi nk'icyamamare, ngakora akazi sivuga menshi, ngure hasi ntwike nimanukire. I'm a bad boy, urabizi, barusha umuzigo barabizi. Baby, don't you worry, njye ndi mu kazi, barusha n'umufungo ino baranzi. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Wineza imbeba, wineza imbeba. Les souris, les souris. Bigenda kuko mu mufungo gaba. Bigenda. Pro on the mix. Bad boy, sing and music man. Aya basi, iya abantu banjye muri hari ukuntu mujya mwihenda cyangwa se mbabwira ibintu nimwumve. Nimba ufite MTN yawe cyangwa se indi simukadi iyo ari yo yose, nimba ugiye kugura amayinite, bya bindi wakandaga ngo 100 nta n'iki, ugasanga uguze amayinite ya 500 cyangwa ya 200, kuki utakoresha ifashe ukanze akanyenyeri, ibintu ubona imbere yawe, noneho wagura amayinite bakakugabanyiriza? Kuki mwihendesha? Mubanze mubitege amatwi, ufate telefone yawe ubigerageze. Koresha igura umuriro. Urebe. Inite. Uko wajya gufata telefone ngo uragura amayinite ngo akanyenyeri ibiki n'ibiki, dore noneho umubare wajya ukanda ukagabanyirizwa. FDI kuzaniye application yitwa Ifashe, ushobora kuba wakoresha igura umuriro, amayinite ndetse n'ifatabuguzi rya Star Times. Nta kindi bisaba uretse kudownloadinga application Yifashe kuri Google Play. Si ibyo gusa kandi, kuko no ku bakoresha amatelefone y'amatushe tutabibagiwe. Kanda *662*1#, ube wabasha kubona izo serivisi zose zavuzwe haruguru. Gabanyirizwa kugeza kuri 5.5% kuri buri serivisi yose uguze ukoresheje application Ifashe. Ku bindi bisobanuro watwandikira kuri email yacu ariyo info@fdibiz.com, cyangwa ukaduhamagara kuri telefone yacu ariyo 078155. Ifashe, easy and affordable for you. Ya, nuko tugatangira. Bimeze bite? Nakubwiye ngo buri ukumvishe ari nkore neza bandebereho, jya umenya ko hagiye gushya. Kaboyi ubundi arasamye. Ya, nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite rero? Ni True Art Entertainment bikazanye ndetse na Rock Entertainment ku bufatanye. Bimeze bite? Yo, sibyo? Nuko dutangiye. Hey! Hano hantu ko hagiye kugurumana, ariko ndashaka kubereka izina rya filime, ubundi mujya muvuga ngo ndakabya. T-Series Music nibo bakazanye. Hano hantu hazashya ryari? Ubonye ariko abantu baba barashoye amafaranga yabo ngo bamamarize muri izi filime, dore ukuntu baca mu masegonda biruka. Abo bantu bamennyemo amamiliyoni, ariko dore ukuntu bacamo biruka. Mu gihe nkubwira ati nawe zana amafaranga unyuze aha hantu hanyuze ibindi bigo bikomeye, wewe unatindemo kazuyaza. Ahantu ho kwamamarizaho ubwenge ubu hasigaye ni hano ku bantu bareba kure. Ariko hey, bimeze bite? Nuko dutangiye, dutangiriye hakuno no ku mazi. Bimeze bite? Nk'uko nabibasezeranije, byibura uduhinde duke mu cyumweru ni tubiri. Yeah. Nuko dutangiye filime yacu, dutangiriye hano ni ku mwaro, barakwereka hari uwazaga. Yeah. Katururi, iyi filime ni ya Nishkanti. Mugabo, amasaha ya mu gitondo, mu mvura, n'iki n'iki mu gasoko, bimeze bite? Umugabo aza hano, aje hano kureba amafi. Iyi fi kano ni gato, aragenda akandakanda bya bintu nyine. We, nkorere ku mafi ari ukuri buyagoye, amafi aracyameze neza. Nimba ushaka amafi meza arenze ayari hano, ujye kuyirobera, ujye kuyirobera. Hari abacuruzi bafite umushiha badafite agaserivisi keza. Ibyo arabireka, azana, uramubona, ariko avuye guhaha utuntu tw'udufi n'iki utwenyanja. Umugabo yaje hano, amazina nyakuri amwita John Abrahamu. Kugera hano yabonye indabyo ziri hakuno. Umugabo asa nk'utishimye uko yakarebye indabyo ziri hano, atangiye gusa nk'uwibuka. Yarebye indabyo hano katorori, atangira gusa nk'uwibuka cyangwa se atekereza ku mukobwa, kimwe muri ibyo. Do Sha, uraza kurwara ubugiripe wanava mu mvura. Ni umukobwa yatangiye kwibuka, icyo gihe yari ari kumwe n'umukobwa aho yagiye, ngiye kuririmba indirimbo n'iki n'iki. Ni agakobwa bakundanaga. Yatangiye kwibuka umukobwa. Yeah. Umukobwa amubwira ati ngiye kuririmba akaririmbo n'iki n'iki. Nuko dutangiye agahinde kacu, kandi narababwiye ngo iyo ushaka kureba agahinde k'ubwenge, jya utegereza agahinde ngiye kunaga hanze. Yeah. Icyamamare John Abraham ni uwo musore ubona aratwika koko. Nishkanti Kamati, ndaza kumukwerekana, niwe nyiri iyi filime. Yeah. Munyibutse nyine, umusore abonye indabyo akomeza kwibuka umukobwa, asa nk'ubabaye. Hari n'igihe wabona atari kumwibuka, ahubwo ari kuvuga ati kariya gakobwa kankoresheje ibyaha. Hey, kwibuka ati ibyaha kankoresheje ubu koko nzabibabarirwa ntimubibona. Icyo kintu gituma nirinda amasadunda, mba mbona yankoresha ibyaha. Do aribuka icyo gihe babaga bagiye ku mazi, bagiye kurya isi, yazaga ku mazi yambaye ikote na congo. Do do, yeah. Bimeze bite? नजर को देखूंगी ना मैं फिर वो नजारा, तू जो मिले तो छोड़ दूँ खुद को, तुझ में कहीं है मेरा किनारा, बस तू ही तो मुझे याद है। दिल की नमाजें जाके पहुंची फलक से आगे, तू जाके पाया तुझको मेरे रहनुमा। Do umusore icyo gihe n'umukobwa ibyishimo byari bihari, sinzi impamvu ari kubyibuka. Umusore dutangiranye avuye guhaha ndetse asa nk'utishimye, gusa urabona iki gihe yari yishimye n'iki n'iki. Buriya urukundo ruraryoha mu nsheri, niko njya numva abarurimo ngo baba bishimye cyane. Uwo ni kaboyi, ubizi utesera eh? रिश्ता जो Iy'amavuta n'iki n'iki katurori hakuno. Barakwereka ibyishimo byabaga bihari. रब की मुझे सौगात है। Yeah. Nakubwiye ngo uyu mwaka dutangiye hagiye guhira rimwe. फलक से आगे तू जाके पाया तुझको, मेरे रहनुमा। बाहों से आगे तेरी दुनिया रही है मेरी, रख ले यही तो मुझको, मेरे रहनुमा। Katurore ibyo ari kwibuka ni Kanti Kamati. None niwe directinze ino filime. Umusore avuye guhana ibyo ari kugenda yibuka ku gakobwa yaguze n'indabyo, nuko agenda mu buryo umuntu atambukamo ukabona ko nyine ari umusore ufunzemo neza koko. Hey! Icyo umuntu atambuka ukavuga ati ni iki rwose. Avayo kugera hano. छोड़, बाहर आओ। Sohokayo wagasambuwe. Kumbe ni akana gato do, umwana muto. Katurori. सब छोड़ दिया मैंने। Umva, njyewe ariko ntabwo nibye, ni ukuri ndarahira। दूध का पैकेट भी नहीं। Ntabwo nigeze niba n'agashashi k'amata. Nushaka uze unansake. Kano kana amenya ari akajura, ngo nimba ni ukuri cyangwa ko nibyo, ngwino unsake. Uyu mwana amenya asanzwe yiba. Hari akana gatangira kariyeri kakiri gato. पता है, स्कूल में आज मैंने बाय मिस्टेक उसे पिप्पी, आयुष को जानते हो, handsome? Ayush aryo uramuzi? School में आज मैंने Twahuriye ku ishuri kare kubw'impanuka। देख लिया, सारे स्कूल में गॉसिप फैल गई। None batangiye kuvuga ku bahungu। Stupid boys. Njyewe ibihungu by'abagoryi nta nubwo mbikunda, abahungu simbakunda, barambangamira. Akana baragakingirana, winsakuriza wa ruzingo. Ni akana. Uri umwana mubi, ni akana. Ukaba urwara akayana rukingiranye akana kavumba we. Urebe ikigabo cyicara hano, afite akaduka kagura ibintu byakoreshejwe. Umwana aje guteza aka iPad ke, ngaho amafaranga ubona ubugura ibintu byawe ukaza iyo bakabigurisha bagakubita amafaranga yabo। सिर्फ 500 rupees. 500 umwana। लेकिन मैंने इसमें नए songs Yari 250, nashyizemo n'indirimbo, nazo urazishyura muri iyo iPad. Izihe ndirimbo? Nashyizemo indirimbo za Papa Cyangwe, none zo ntabwo uzinyishyuriye. Aka kana ni akarara, nimba kiba ibintu kakaza kubigurisha kuri uyu musore ngo do ujya kure ye. Umva, buretse agakubita si tubikemuye ibibazo twari dufitanye. Kabona ifi niwe uyigateze. Eee, nkunda ifi we, harahiye. Noneho nkuvumbye kano kana karya no mu bukwe, kameze nka kaboyi. Bidatinze kaje kurya mu bukwe. पता है कौन है? Bino si icyo ari cyo, kana karamwereka, ni agakufe. Yatangiye kwibuka wa mukobwa yibukaga bakundana cyangwa se bakundanaga, ntabwo turi kumubona. Amubwira ku gakufa kariko atakunda kaza ni iki? इन पैसों का क्या करोगे? Ayo mafaranga ngo yakoresha iki? Nail arts. Ndagura turiya tuntu bashyira ku nzara. Parlour खोलो। Umunsi umwe nanjye nzagira aga salon de coiffure gakora inzara za manicure na pédicure, abakobwa twigana bajye baza. आजकल boys भी Nawe gusigira inzara se? N'abahungu muri iyi minsi basigaye basiga inzara ba Juno. तुम gangster हो। Ese uri ibandi? Dore kentusi afite, uri ibandi. तुमने कोई crime किया है? Abantu benshi bajya bavuga ngo wakoze ibyaha, तो ngo waje kwihisha hano. मेरी मम्मा ने भी Mama wanjye nawe ajyana ambwira ati njye nkwirinda, ajya mburira. Nawe se weho? तुम क्या कहते? Wowe ntekerezaho iki? नहीं लगता। Njye ntabwo mbyizera। Mama. Uwo ni mama wanjye uje, ni agaturanyi. Mubwire mama ko ndi hano ntarimarira ifi, naje kurya mu bukwe, mama amenye ko ndi hano. Mama w'umwana avayo, dore nguyu. Bogari, umukobwa wanjye nawe ari hano, numva ijwi rye। मेरे से अक्सर ऐसा होता है। Iyo unywa ibimogi niko bigenda. Uyu mugore menya nk'urumogi, ibimogi byinshi, ntabwo ukingura. Uyagira gutya, mama nabona amasahani abiri arabona ka kana kaje kurya mu bukwe, kandi akana karashaka kubanza kwirira. Nawe misohokayo, ndabizi uri hano waje kurya mu bukwe. Akana kagira gutya bagahereza isahani kwaje, nakarara nako ni akajura. Umwana wawe ari hehe? Urabona nari kurya, urabona atari isahani imwe? Umwana yaba yansuye nkarya ndeba. Eyo mbabarire ko kuri wenyine, ubwo uri kurya wenyine ntago warya umwana akureba. Uyu nawe yaje kugurisha kamera, ni mama w'umwana. Uyu musore uzana ibintu bishaje akabigura cyangwa byakoreshejwe. Nawe akabigurisha n'ibishyashya ababifite. Barakwereka mama w'umwana iyo amaze kugurisha ibintu ajya kunywa ibiyobyabwenge. Ni ukwitera ibiyobyabwenge, akajya akikaragado, akana kakababara, kaba kumva amajwi ya mama wako. Ni iki, ni iki gusa? Akana nako ni akajura. Ibaze, mama ni ibandi ry'ibiyobyabwenge, umwana yatangiye kwiba ku myaka ye mike. Uwo mwana arifuza kuzanarenga nyina mu mwuga. Katurori. Do. I promise, मम्मा के फ्रेंड जैसे चले जाएंगे, मैं चली जाऊंगी। Ndagusezeranya, inshuti za mama nizigenda nibwo nsubira mu rugo। तो क्या बोलते हैं? Uzi ukuntu abantu bakwita? Bose bakwita bogari। Nickname क्या है, पता है? Njyewe uzi izina bampimba? Umve. नहीं बताती। Nta nubwo nkunda kurivuga izina bambyinirira, ni izina baba bakwita nyine nka kuriya mu nyita ngo nkore neza bandebereye। Bill. Njyewe banyita puberi. Ibaza akana। Nora ने बताया। Abantu bose bajya bavuga जोश में ngo mama wanjye akimara kumenya ko antwite उनके पिट्टे। yakubise kariya gapuberi umugeri nyine, arababara. Kwa kundi nyine uba warakaye uvuga ati "Ndatwite", mama yahise akubita puberi umugeri. Uyu mwana avutse rero bahita bamwita puberi, niko kazina bamuhimba. Ni dustbin, ni ka recycle bin. Umugabo yarababaye kumva ko kano kana mu wako ni ameze nk'indaya, ibiyobyabwenge byinshi, akana mama wako akigatwita ngo yakubise puberi umugeri, akana bukitwa recycle bin. Ndasuhuza recycle bin zose. Mikoroje nahise abyumva hakurino. Katurori. Umugabo yaraye mu ntebe, akana agashyira mu cyumba. Do, yaraye nabi. Kureba kumba akana kacishene hano kazi kamwandikiye। अच्छा नहीं है। Ati ntabwo nari mfite akantu ndi bugushyire ku nzara keza karenze, ariko I hope तुम्हें cute तो लगेगा। nizere ko kano uri buze kugakunda. Kumbe kureba, dore ko yakumusigiye ku nzara. Uyu mwana wibuke ngo akunda gusiga inzara, ibyo byarabaye. Tururi. Umugabo avayo mu gitondo mu gasuti k'umugabo, ntajya apfa guseka. Umugabo ntacyo guseka abona hano gihari gisekeje. Hano yageze gutya, akorewe ka iPad yaguze n'umwana, agende yumvira utuziki. Ni umugabo utagira amagambo menshi, utavuga. Buriya nubona ubasha kubyuka wisekera, bukira wasetsemo rimwe, jya umenya ko uri umunyamahirwe. Hari abantu bahora babyifuza, bamaze nk'ukwezi ataraseka, nta kintu na kimwe gisekeje abona. Naho weho sasa ari hano yatangiye kwibuka umukobwa, wa mukobwa yajyaga amubwira ati "Tugiye muri Seychelles", mu birwa bazaga muri twa tumodoka tumeze nk'utwangiwe n'umukobwa bakundana n'iki n'iki. Icyo gihe ibyishimo byari bihari. Gusa uyu mugabo kuri uyu munsi wa none ntabwo yishimye. Ese byagenze bite? Akomeza kwibuka umukobwa. Mugabo agira gutya akaza hano i Rusororo, gahekenya gahekenya. Umugabo yarababaye. Katururi abashe kwibuka umugore we yakundaga wapfuye, ndetse n'umukobwa we wapfuye. Umugore we yapfanye n'umukobwa, kumbe wa mugore yibuka yapfanye n'umwana. Dore aho babashyinguye. Innocent act कर रही है। Wakanerekera kwigira nkaho urengana. Ka kana k'akajura bagafashe. Mama we nta telefone agira. Subiza, bagahamagariye polisi. Kano kana wibuke ni akajura. Badana b'ingenzi. Uyu mugabo avuye asanga akana polisi bayigaharurije. जहाँ देखो बस यही। Ese n'ibikiyo muri ahantu hose hari imyanda imeze nk'uyu mwana. Windeba gutyo waruzinguwe. तुम्हें यही से Ni gutya ababyeyi bawe bakwigisha kwitwara? बताओ, आपने इनका बैग चुराया? Nenda nakubwiye ngo wibe igikapu, marete y'undi mwana. Ntabwo nayibye। अपने school. Igikapu cye cy'ishuri ahubwo gisa nk'icyanjye, nari nayobye. Kano kana ni akajura, ngo marete y'uriya mwana twigana isa nk'iyanjye, nayibeshyeho. Arabeshya। School bag ही नहीं था। We ntabwo wigana na marete imeze nk'iyanjye. Mama ari mu rugo. Kano kana kari kibye, bagafashe, polisi yagahururije। माँ बाप का भी पता। Nta bantu se mufitanye isano? Ufite so? Nta papa ugira? Nta kana uyu arakareba, kumva akana karamubonye. Papa wanjye, papa wanjye, dore nguriye, uriya niwe papa wawe? Iyi uriya niwe papa. Kano kana ni akajura. Uyagira isoni, ntago mbyara ibisambo. Reka reka reka, ndakwiyamye, warwana ubage wifashe. Aramwihakanye. Nari nzi ko ariwe muvandimwe nsigaranye, aranyihakanye. Yaramwihakanye co. Iyo sigara hano. Umugabo yahise aza hano, icyana yagitaye mu matso. Dore icyana ngiki. गुस्सा हूं मैं। Warakaye, kamurakariye. देखा था चोरी। Sinakubujije kwiba se? Gahita kivumbura. Kwiba ni ibintu bikari mu maraso katorori. Actually इसने मुझे पे करने को। Karira mwana twayereka nkishyure. Ibyo ntari biwana, byihorere. बचपन में गलतियां करते हैं। Abana iteka bakora amakosa. सीखते हैं। Ariko nanone bigira ku makosa bakoze. पैदा करने से due Abana bacu iyo tubagejeje muri iyi si, inshingano zacu ntabwo ziba zirangiye. Inshingano si ugutera inda ngo umwana avuke. देखा है उसे। Uriya mwana iteka mubona wenyine. उसको अपना वक्त दो। Uriya mwana akeneye umuntu umwitaho, umuha affection. जैसे बाकी dad. Byibura uriya mwana jya umwegera, umubere nka papa, umwiteho, azamera neza. Ni umusaza. Akana kivumbuye umupampe. Nari nzi ko nsigaranye polisi mfata nyihakanisha umuntu ntabonye ku rupfu rw'umubyeyi, sinzamubone ku rw'ihene yanjye. Nibaha abana bakize twahuriye mu bibazo ukanyihakana se. Fake friend we, no stress, eh? Kazana. मेरा MP3 player दो। Nsubizana ya iPad yanjye vuba, imwe nakugurishije kare. Umuntu azajya abazanira iboro munamwihakane. Nsubiza boro yanjye. Handsome. Ibogari kamwita bogari. मेरे पैसे नहीं। Nta mafaranga mfite yo kugusubiza nonaha. लेकिन ये Ariko akira kano, ni umwana. Precious है। Kano kagufasha. को बचाता है। Kakakurinda ikibi. अगर तुम्हारे पास रहे। Mu gihe cyose kano kantu muzajya muba muri kumwe, नहीं कर। nta muntu uzigera kubabaza. Ni akana gahita gacaho. Tubyarana bariko wanyihakanye imbere ya polisi, polisi igiye kumfunga. Yamwihakanye kari maze turiya niwe papa. Kana kaje hano. Handsome. Bogari we, niko kamwita. ना बताने में। Ese uterwa isoni no kwemera kunzi? सब pretend करते हैं। Abantu bose bajya bigira nk'aho batanzi. Urabizi, iyo usa nabi, uri umuntu nyine utameze neza muri sosiyete, abantu barakwihakana ati: "Uwo muntu ntabwo muzi." None se Arafati ntabwo muzi? Wapi, nanjye mubona gutyo, mba mbona atanuzuye. भी। No ku ishuri मैंने भी कहा। mama yarambwiye और कभी रास्ता ngo nindamuka nyobye nk'inzira inkura ku ishuri cyangwa nkayibagirwa, number और address भी भूल जाए। nimero ze cyangwa aderese nkabyibagirwa, वापस घर। Musinzirirwe ngaruka mu rugo n'ubundi sinkenewe. Drink करती है। Mama wanjye yasinze cyane, कि हम दोनों को। abambwira ngo njye nawe twakabaye twarapfuye, nibyo byari kuba byiza. मैं उस मोटी पर गुस्सा नहीं। Mama wanjye ndamwanga pe, aranabyibushye. मुझे मारा। Kubera ko ajya nankubita mama wanjye. लेकिन तू। Ariko weho bogari, wumve, ariko weho उससे भी। ni weho mubi cyane kurusha na mama. लेकिन मैं तुम्हें। Ariko weho ntago nakwanga. Umwana yanga mama we. मैं तुम्हें। Kuko weho ndamutse nkwanze, तो पूरे world में like कर। ubwo nta kintu kiri muri iyi si nazigera nsigara nacyo gukunda. Niyo mpamvu we ntakwanga. नहीं कर सकती। Weho sinshobora kukwanga, nicyo kimbabaza, kuba ntashobora kukwanga, ariko wowe ukaba unyihakana, ukereka abantu ko tutaziranye. Ati: "Mama wenda ndabyemera, ndamwanga." Umugabo yarababaye. Kana kamubwiye amagambo akomeye, ati: "Abantu bose ndabangana mama wanjye." Ati: "Ariko weho nkwanze, ubwo nta kintu naba nsigaranye cyo gukunda muri iyi si." Ni akana gato. Yageze mu rugo asanga mama we zamwumiyeho. Mama we, wibuke, ni isadunda, ntago ahura mu bibazo. Bari kumutwikisha cya hair dryer, bya bindi mushyira mu misatsi bikayumisha, bya seshi ibiki do. Hey! Turabarara, turabarara, bageze mu rugo. Hey! Bimeze bite? Izina ry'iyi filime ninza kuribereka murahita mwikanga, mumenye ko nari na mugenzi wanyu. Umugore bari kumutwika kiriya cyumisha imisatsi y'abakobwa cyangwa se abagore, kana bagafunga amaso. Umugore bari kumutwika, ni mama w'uyu mwana. Umwana yitwa Naomi. Bimeze bite? Ibyo birabaye. Umugabo kugera kuri no yasanze ingufuri y'urugi rwe yapfuye. Hey! Ahita avayo igitaraganya. Bimeze bite? Arakurikira. Hey! Katurore, umugabo arakurikira, arakurikira. Byifashe bite? Nuko tugatangiye kurikira abagabo. Akana baragashimuse, kakana baragatwaye. Mama w'uyu mwana ni umunyabibazo, anywa ibiyobyabwenge, ntiwamenya icyo ari gupfa n'aba barara bamutwaye n'umwana we. Bimeze bite? Uyu yarakurikiye Bogari, akana kamwita Bogari. Uyu mugabo ntabwo bazi izina rye, ntajya avuga n'abaturanyi ngo bavuga ngo uriya mugabo yakoze ibyaha aza kwihisha hano, nta muntu ajya avugisha. Hey! Yarakurikiye akana, baragatwaye, kandi akana kari kamaze kumubwira ati: "Weho sinshobora kukwanga." Bagusubiza inyuma ukwezi kumwe mbere y'uko biriya byose biba. Byagenze bite? Bagusubije inyuma h'ukwezi, byagenze bite? Rero barakwereka mbere y'uko uriya mwana bamushimuta, badusubije inyuma, hari icyo wabonye? नहीं बता रहे, बाकी सब होता। Nabonye imyambaro yo, nta kirenzeho. Urashaka iki? Drugs नहीं, crime. Kubera ibiyobyabwenge na bya byaha by'amabandi y'inaha. रुकना नहीं। Urabizi nyine, abakerarugendo ntibajya bava muri uyu mujyi wa Gowa iyo viza zabashiriyeho. Gowa ni umujyi w'ubukerarugendo, uhinda ukurura abakerarugendo cyane, harashya. Goa में ड्रग्स का मतलब है मानतू। Iyo tuvuze bizinesi y'ibiyobyabwenge muri Gowa, tuba tuvuze Mantu. Ni uyu mugabo ucuruza ibiyobyabwenge, uramubona. Ariko hey, hari umuntu nyine uba uri muri bizinesi, ukabona akaba yanaruhaza, ahorana ibyishimo. Ibintu uzana ibiyobyabwenge n'ibindi byose byerekeranye n'intwaro. Uyu bamwita Football, ni umupampe we, niwe cyegera cye. मानतू का मेन बिजनेस यही संभालता है। Yubahiriza amategeko yose ahawe na Mantu adatekereje kabiri. Rugendo muri Gowa baba bahari, ni umujyi ukurura abakerarugendo. Hari undi babonye hano. Edwin. Edwin. हम लोग जानते हैं ये street. Iyi sura nayo murayizi. Uyu niwe ukwirakwiza urumogi hirya no hino, agenda arujyana, arukura hano arujyana ahandi, ariko azi ibyo akora neza. Bariya ni ba Pereira, ni abavandimwe, ni babiri ba Pereira. Luke और Kevin. Luke na Kevin. कुछ links हैं क्या? Bafite aho bahuriye na Mantu, bahura kenshi kuri bizinesi ntoya katururi. ये अटीला है। Uriya ni Andile, ni bodyguard wabo w'umunyetayilandi, arakubita koko. ये दोनों। Niwe ubakorera akazi ko kuba yakora ubugizi bwa nabi, kandi nta kimenyetso asiga inyuma katururi. Kidney transplant जो डॉक्टर जयराम arrest हुआ था। Uyu mugabo Jayarani baramufunze, bamuziza ngo kuba नाम लिया था लेकिन we n'abari abavandimwe bakorana kuba bakuramo abantu nk'impyiko cyangwa ingingo z'indani mu mubiri w'abantu bakazigurisha. Buriya hari umuntu uri kwa muganga yabuze umuntu umuha urupyiko, yabuze umwijima. Hari abantu rero bagushimuta, bakakwica uwo mwijima, bakawugurisha uwo muntu. से करने वाले और वीजा एक्सटेंड करने वाले। Abakerarugendo benshi viza zibarangiriraho, bashaka kongera iminsi inaha, bikarangira bakoreshejwe, bagashukwa. वो दो एक दिन और गुजार लेते हैं गोवा में। Ndetse bakagurisha ibintu byabo inaha. तो ये फॉरेनर्स बिल्कुल मजबूर हो जाते हैं और pawn shop owners और लोन शार्क्स के कहने पर drug cartel. Iyo bigenze gutyo rero, batangira kuba bakoresha abo bakerarugendo nk'abatwara ibiyobyabwenge, kugira ngo barebe ko babona viza ibakura hano bayihawe n'abo bagizi ba nabi. Barazibahimbira, barabarara, kandi bakoresha utwana tukiri dutonya mu gusabiriza. Abana basabirije bakajya kuverisa, ari verisa uba ugomba gutanga. Narabibonye nine ejo bundi, nabajije abana, barambwira ati: "Njye ni mama wantumye buriya gusabiriza ku muhanda, ndaverisa na papa." Hey, bano barara bafite n'abana bajya gusabiriza ku muhanda. और हम लोग हम अंकल के लिस्ट बनाते रहते हैं। हम जर्नलिस्ट नहीं हैं, पुलिस वाले हैं संगठन। Twe turi abanyamakuru hano, ntabwo turi abanyamakuru, turi abapolisi. कभी आदमी की कस्टडी नहीं मिलती, तो कभी सबूत नहीं मिलता, तो कभी कोर्ट कन्फेशन नहीं मानता। सर, सफाई चाहिए तो case water tight होना चाहिए। Nimba turi abasukura umujyi, tugomba kugira icyo dukora. Abashinzwe umutekano bari kwiga kubarara. Ibi ni ibyabaye mbere y'uko biriya twatangiye tureba byose biba. चाहिए। Mukusanye statement zose mu kwezi. महीना sir. We, mu kwezi afande. Uwo ni umupolisi. Ibyo birabaye, ibyo bimaze kuba, abapolisi bari kwiga ku witwa Mantu na Kevin na Luke. Hakuno ni ibyaha byinshi bibera hakuno. Katurori, tuvuye hariya ahantu harashya. Iyi si ntago yabaho itariho barutwitse. Hey, barakwereka tuvuye hariya, dore mama wa mwana abyina mu kabari. Burya yari umumansuzi wa wundi bashimuse, bakamushimutana n'umwana we. Bagusubije inyuma ibyo yakoraga ukwezi gushize. Burya umugore yari umumansuzi mu kabari, nibyo akora, ndetse anywa n'ibiyobyabwenge byinshi, ibyo twarabibonye. Umugore amansura mu kabari hano, bimeze bite? Ni rutwitsi. Yeah. Abari kubyina hano mu kabari, ndetse yahatwitse koko. यही बस यही रात है जिंदगी, कल तू होगा कहीं, मैं कहीं और। Kumbe muri ako kabari hari uwinjiye, ni wandi batubwiye witwa Football, ni ipampe rikuru rya Mantu. Yeah. Katururi. yinjiye hano. तू hello, ये हुस्न की गली है, जाम की गली, ये जाम शरबत, ये पी लो तू। ये तितलियां है जो उड़ गई तो, जो उड़ गई तो। Mama wa mwana niwe abyina mu kabari ka kana bita Naomi. Bimeze bite? हवा है ये और गुलाबी लिबास, ये हुआ खत्म कर दे जरा जरा। Do akazi kaba kari gukorwa, kumbe hafi aho hari abapolisi. Football yinjiyemo hano. 2 minute में। Ndaje mu minota 2. Morning. Abapolisi bapanuye, bagomba gufata bariya bagizi ba nabi. Football ari hano. कर ले क्या? Duhamagara ikipe idufasha. नहीं है क्या? Ufite ubwoba? कोई hero नहीं बनेगा। Ntabwo dukeneye ikipe idutabara. Ball हाथ आना ही चाहिए, समझे? Twinjire dufate football, football afatwe. अबे। Kumbe football yahamagaye umuseriveri wo muri aka kabari. Biteshagira tugire bata n'iki n'iki. Uwo yahamagaye ni umuseriveri wo muri aka kabari. Mama wa mwana niho abyina mu kabari ngo bari gutwika nyine. Buriya abantu baba bakeneye nyine barutwitse baruhure no mu mutwe rega. Yeah. Umuseriveri bahamagaye yaje yakora ino, atereka hano. Umuseriveri ahita aterura igikapu we na football, ahita acaho. Urabibonye? Sir, tip लेके गए waiter. Umuseriveri yakiriye agapfunyika. Mumukurikire umuseriveri. Abapolisi baramubonye ko hari ibyo bamuhereje, ati mumukurikire. Bimeze bite? Bano barareba ko hari n'umuseriveri ubirimo, yeah. सफर फकत है रात भर, जो हो रहा तेरा होने दे। ये दुनिया है जो मुड़ गई तो, जो मुड़ गई तो फिर कभी ना मिले। लबों के प्याले तेरे हवाले, ये पर गुलाबी लिबास, ये हवा का तू उतार दे जरा जरा। Give me a lie, give me a try, bye bye. Let me hold me, bye bye. Bimeze bite? Turacyari muri ka kabari, ni iki? Give me control, leave the whole line, bye. Ibyo birabaye do. नाम नहीं सुना क्या? We, ntabwo muzi uwo ndiwe. Oya, polisi. Eh. रखना। Do barakwereka wa musore ya Jean. Ndabifite, ndaje. Kumbe rero mama wa mwana ya Jean, ibintu byabaye kwezi gushize, wa museriveri waruzanye katurore ku mutwe cya gikapu, umukobwa aragitwara, kandi iki gikapu football निकल रहा है sir, लेकिन waiter बाहर। Iki gikapu twakibonye. तुमने उस Arasohotse. देखा तो था ना? Kwereka muri hangana yasubiyemo inyuma gato, wa museriveri bahaye ibintu nibo abagabo bakora iby'ibiyobyabwenge. Igikapu yari agihawe, kandi polisi igikapu nayo iragishaka. Mama wa mwana, barakwereka cya gikapu yakuyemo ibiyobyabwenge byari birimo, arabitsindira. निकल रहा है sir, लेकिन Football arahagurutse. Sir, लेकिन ये Seriveri yabuze. उस waiter को bag Yasohotse. देखा तो था ना? Umuseriveri niwe ufite igikapu, urabizi neza. Time नहीं है। Nta gihe dufite cyo kubasanya, uyu mugabo nagenda biraba birangiye, urababona ni football. Sir, बोलिए, जल्दी क्या करूं? Ntegereje amategeko yawe. Sawa, football muhagarike, yatanze igikapu, uyakurayo akadobo hano, vayo nyuma ye umupolisi. Kigabo ni kinyeganyega. Hey, ndakwishe, ndakwishe. Do hakurya katururi. Hey, meze bite? Vayo abandi bapolisi. Hey, football ni umusore, baramuteranira katurure. Afanda, vayo. Bimeze bite nuko dutangiye filime yacu? Hey, uyakureye icupa ry'urwunge, arabanza ararubogora urwo rurwunge hakurya iriya katurore ni urwunge we mutwe. Hey, पता क्या है बे? Rw'ibirenzeho se kivayo. Do fande ku kigabo, ibiyobyabwenge abapolisi baje kubishaka barabibura. Ukwezi kose dukura gupfuye ubusa bakurikiranye bino biyobyabwenge. Ibiyobyabwenge bari baje gufatana umuseriveri. India के लिए बचा We, murekeraho kurakarira uwo mugabo. बैठेगा तो बताएगा। Aratubwira aho ibicuruzwa biri. Ibimogi kumbu wabyibye. Dore ngo uyu polisi yashakaga ni wa mukobwa cyangwa se wa mufiyemeri, mama wa kakana. ऊपर से नीचे आनी चाहिए। Bombe dore abibwe. Phone ऊपर कहीं से बोल रहे हो यार? Abibwe bari hano. सकता है। Umuseriveri yaje kuba amakuru, man, ngiye bantu bankubise ikintu umutwe. Kigoryiwe bakwibye bate?